tugiye kugenda tunyura muri buri byiciro by'imitima dutange n'ingero biri bufasha abantu kubyumva neza cyane kurushaho yego tugiye nko ku cyiciro cya mutimanda ikiciro cyo hasi cy'umuntu gikururuka mu myumvire mutimanda nk'iyo ari umusore n'umukobwa barambagizanya buri wese ashyira ingufu mu kumenya icyo mugenzi we atunze aho gushyira ingufu mu kumenya uwarambagiza uwari we imico ye ubumuntu bwe ahubwo wagashyira ingufu mu kumenya ibyo mugenzi watuwe se ahembwa ngahe ubundi se yo niyajazira igihe ahubwo ntaza kererewe umukobwa se cyangwa umusore uteye uko uwo abari mutimanda noneho mutimanda nk'iyo ari umugore ukuze ubusanga ahoraganya ngo nta gatenge nkigira umusatsi wanyireyeho sinkisoka nk'abandi wagiye naje guhinduka umuzamu w'urugo kandi ntarore yuko wabyakayenda nawe ashobora kuba ntabyafite umugore umeze uko nawe aba ari mutimanda noneho nk'iyo ari umugabo ukuzemo akabona promotion mu kazi ashaka undi mugore atangira kubona ko uwo bahoranye batari ku rwego rumwe no mu cyiciro cy'abakuze cyane ba mitima ndababamo nk'iyari umusaza se cyangwa umukecuru iyo ibihe bimeze nabi ubusanga ahoraga ese mugira ngo buriya narabyaye habyaye kana kufita abana bamuzanira agatenge se cyaga costume ka buri kwezi nge buriya murebe kunaherekeje abandi sinabyaye ariko noneho ibintu byaba bimaze neza icyo gihe yirahira abana baba iburayi na meri runaka wanjye uba ibunaka wawundi uba mu mirambizo y'urugo rw'inyuma aho hafi ntabwo ashobora kumuvuga aho tunyuze muri buri byiciro byose byaba mitimanda noneho hakaza icyiciro cyaba mitima cyase mutima ngeso mutima ngeso nk'iyo umubwiye ko bamwanga aho kukubaza icyo bamwangira ahubwo we ahita tomboka abo ni bande ngo tuberekaho tubera babi byaba ari n'ibyiza nabyo kukubariza icyo umushimira akanyurwa manuma noneho iyo ari nk'ibyiza bagezeho nk'itsinda mutima ngeso byitwibye buriya mubona bikoreka kubera njyewe ni njye mbagize n'ikimenyimenyi ndamutse mvuyemo bashira ntimwumva yuko iyo ari ibyiza ari we gusa bitari abandi noneho byaba ari ibibi bikaba ari abandi gusa ntibibewe burya mubona bijya gupfa nabitatse nkabigaragaza ariko ntihagire igihinduka ndetse nari nararabibonye ko byari buzabeho icyo ntari nzi n'umunsi n'isaha mbese ugasanga ahora yitana ba mwana mutima ngeso nk'iyo ari mu mbaga basangiye ijambo bashaka kora ibirye iyo yariye cyase yanyoye ubwo umudugudu wose urabimenya ko yahembutse abafite akaririmba agenda atera uyu wahanabera mubi cyane nibe na mutima ndiyo yujuje igifu arafureba akiryamira naho uyu mutima ngeso ni wa muntu uho ruhimba udukuru dutuma abantu bagongana imitwe mu kazi ahora ashaka kwikundwa akaza kugatuza yabaho biri ngombwa naho bitari ngombwa noneho hakaza icyiciro cyisumbuyeho gato mutima nama ni wa muntu butangiye gukura mu myumvire wa wundi ubwira ngo barunaka barakwanga akakubaza icyo bamwangira duhemuke tujye guhemukira runaka se ni iyihe mpamvu tumuhemukira ese turamuziza iki niba tunamukuraho amaboko twabanje kumuha igihe cyo kumugoragoza yenda ngo tuzabone kumujugunya mbese ugasanga ni wa muntu utangiye gushyira mu gaciro
noneho hakaza icyiciro cya mutima mana. Uyu ni wa muntu ubugeze ku rwego rwo gusanishwa n'Imana, ubutakibeshya, aca imanza zitabera. Wa muntu winjira mu kibazo abantu gusa bakumva ko ari ukijemo, bakumva barahembutse ataranagira icyo avuga kubera uburyo bamwizeyeho kutabogama. Mutimanama we rimwe na rimwe ashobora kwibeshya, ariko umuntu wamaze kugera kuri uru rwego rwa mutimamana kubera uburyo ibyemezo byose abafata biba biboneye, abantu bageraho bakamwibeshyamo nk'Imana. Noneho uko ibinyejana bigenda bisimburana, bamwe bagenda bamuraga abandi gutyo gutya bazavuka nko mu myaka 500 iri inyuma ye, bakazagira ngo uwo muntu yari Imana ariko mu by'ukuri yari umuntu. Ariko kubera uwo mutima w'ubumana ukorera muri we, akaba ariho bavuga ati uyu muntu yari Imana y'i Rwanda. Abo bantu rero bitwa Imana y'i Rwanda twarabahoranye, n'uyu munsi turabafite kandi bazanahoraho nubwo baboneka hakeya. Ariko ntabwo babaga bashaka kuvuga ko ari Imana nka Rurema, ahubwo ubwo buhangange bw'Imana, ubwo butabera bw'Imana buri muri we butabogama, bukaba ari bwo bushobora gutuma bamusanisha n'Imana. Ubwo nibwo buryo Abanyarwanda babashaga kumenya umuntu uwo ari we bashingiye ku mutima, cyangwa se bashingiye ku bumuntu yifitemo ikigero cyabwo. Nk'iyo ugiye kureba mu yindi migabane, Abanyaburayi bo bamenya umuntu ngo bashingiye ku byitwa horoscope. Horoscope yenda kuba tabyumva ni uburyo inyenyeri ziba zihagaze mu kirere, yenda bakavuga ngo niba waravutse ukwezi uku n'uku, icyo gihe inyenyeri mu kirere zari zikoze yenda igishushanyo cy'intare, cy'izuba se. Ibyo bintu rero aho bamwe bamenyera abandi ku bwoko bw'amaraso bafite AB cyangwa O, abandi bakabamenyera kuri horoscope, bo banabikomeraho cyane. Urugero nko mu gihugu cy'Ubuyapani bikoreshwa mu nzego z'ubuzima ubwo ari bwo bwose, kwaka kazi, mu mashuri, ku buryo hari groupe ushobora kuba ufite urugero nka B, ugasanga bagushyize mu kato baye nk'ikivume. Ibyo bintu rero ubona ko ari ibintu biri hasi ugereranyije n'uko Abanyarwanda bamenyaga umuntu, kuko muri groupe A harimo mamitima nda kugera kuri mutima man, no muri groupe B A B O izo ngero zose zirimo. Ibyo byamba horoscope nabyo izo ngeri zose zirimo. None ari umenyera umuntu wariwe kuri horoscope n'umumenyera kuri blood group, ubwoko bw'amaraso afite, n'umenyera umuntu ku mutima afite, ariyo myumvire ye cyangwa urwego rw'ubumuntu agezeho. Murumva ubaza umuntu bya nyabyo arinde nibihe bifite nibihe byizewe, mwe murumva ari ibihe bifite uburambe. Nguko uko abakurambere bacu bamenyaga umuntu bakamumenyera ku mutima afite. Ese uriya ni mutima ki? Ntabwo ari ese uriya afite bwoko bw'amaraso ki? Hoya, mushobora kuba muyahuje cyangwa se barakubwiye ko ayo ufite ahuza n'andi runaka, wazamugeraho kabone imitima yanyirabusanye cyane. Nicyo ni igihamya kikwereka ko mu myumbonezabitekerezo nyarwanda harimo gusobanukirwa umuntu ku rwego ruhambaye kurenza uko aba bitwa ko baje kutwigisha civilisation
babisobanukiwe yego noneho rero tugiye muri ibyo byo kumenya umuntu mu buryo bwimbitse abadafite aho bashingira na hamwe kuraho usanga bubakira ngo kubise kuru ngo nguri uramuzi ngwengo sirunaka se mwene runaka ngo nguriya ngo byaba na ngombwa akavuga ubwoko bwabo ngo kuko babuhuje ubwo we akibwira ngo aramuzi ariko mu byukuri ntabwo ubumuzi umuntu ni wa wundi w'umutima ntabwo niyo mwaba muvukana ntibisobanuye ko mushobora kutabusanya umutima rero mu kiboneza mvugo abanyarwanda bawugaragaza nk'igicumbi n'inkomoko y'ubwenge niwo nda yibaruka ubwenge niwo soko ivura ubwenge uyu mutima rero tugereranye n'igihingwa cy'igiti gikeneye ifumbire nziza kubagarirwa no kuhirwa neza kugira ngo gitohe kizere imbuto nziza iki giti cyacu ariho mutima cyabonye ifumbire nziza ariyo mateka indangagaciro na kirazira nyarwanda kirangije kibagarirwa ururimi rwiza ruzira ibishegu noneho kirangije kinuhirwa amazi meza aribwo bwa bumenyi ku mana bushingiye ku muco nyarwanda urumva ko cyabonye ibyo cyagombaga kubona byose cyabonye ifumbire nziza rero ya mateka indagaciro na kirazira kibagarirwa ururimi rwiza kinuhirwa y'amazi meza azatuma gitoha aribwo bwa bumenyamana bushingiye ku muco wa benebwo noneho kizera imbuto zitwa ubwenge ubupfura ubwangamugayo ngiye impamvu y'ahantu hari umuco bivugwa ko haranga ubupfura haranga ubugwaneza haranga urukundo none iyo cyagiti cyabuze yafumbire yacyo arizo za ndangagaciro na kirazira nyarwanda cyarangiza ntikibagarirwe rwa rurimi none cyarangiza ntikinuhirwe y'amazi meza aribwo bwa bumenyi ku mana bushingiye ku muco wa benebwo bigenda bite za mbuto zitwa ubwenge ubupfura ubwangamugayo zirarumba ngiye impamvu y'ahantu hatari umuco abantu badatinya gukora amahano ku manywa y'ihangwa ariyo mpamvu basa nk'umuntu ukuze tariko se muze cyamukecu ubona ari iyihe mpamvu urukundo mu bantu rukende ngo mwana wa ngo nuko umuco wacitse ntabashe kubikwinjizamo neza ariko nuko biba byaragenze uko uyu w'inyuma kumubira rwara bwakiyo yabuze imiriri ikungahaye ku ntungamubiri ni nako uyu w'imbere ari we mutima arwara bwakiyo yabuze umuco buriya ubukoroni icyo bwakoze ni ukudukuramo imitima dusigara duhaga dusigara tetura y'abanyafurika ku mibiri turiraburuturo yarabona ko turabo kuri uyu mugabane ariko imitima bayijyana iwabo buri gihe rero umutima n'umubiri by'umuntu iyo bidatuye hamwe muri we hahoramo intambara n'imvururu buri ingorane benshi mu banyafurika dufite nukuba tuhatuye kubw'imibiri ariko imitima ituye maka Isiraheli Buraya Amerika n'ahandi hatandukanye iyo rero habonetsemo bake bagifite imitima ituye inaha bakatwereka ubuzima nyakuri butari inkuru dukwiye kuba tubarizwamo nitwe tubirwanyiriza ingero zirahari ahejo bundi hasohotse amabwiriza avuga uburyo abantu bagomba kwirinda icyorezo haboneka abavuga ngo ariko ubwo mwe muvuga ibyo ngo Bibiliya nayo ivuga ko buri sabato buri cyumweru hagomba kubaho amateraniro ngo kandi ryo ni ihame ntayegayezwa ribanze yo yanyaga kurikira ukibaza nk'uyu uvuga ibi nibura aba yabanje no kwitegereza ko no ku cyicaro cy'ubukristu ku rwego rw'isi Vatikani papa ari hasoma misa ategeranye n'abakirisitu none ukibaza niba hari umunyarwanda cyangwa se umunyafurika ukwiye kumva ko asobanukiwe neza icyerekezo intego n'inyungu by'ubukristu kurenza
uko umunyaburayi n'umunyamerika babisobanukiwe kandi ari bo bene byo ukumva biragushobeye. Amenshi mu mayeri bakoresha badutwara imitima binyuze muri bya bisata twavugaga by'imyidagaduro ye kuzagenda ukageza no muri ibi bitabo dusoma. Buri ibi bitabo gusoma ni byiza rwose munabihugukire, ariko ujye usoma usesengura abanditse n'abantu nkawe. Byinshi mu bitabo bandika ni bigamije gukora ubukangurambaga bushingiye ku buhangange bwabo n'inyungu byabo, noneho uko urushaho kubiyoboka buhumyi udatekereza ari n'ikinyoma atari ukuri ukisanga witakaje. Yego.